Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, mbifurije igitondo cyiza kandi Imana ikomeze ibagirire neza cyane. So rero tubahe ikaze kuri YouTube channel ya Sindapezwa, nyamuneka nawe wakigira amategeko y'umuhanda, ibyapa n'ibisobanuro byabyo, ndetse tukanakosora hamwe ibibazo biba byaje mu kizamini cya Prezwari buri munsi. Nyamuneka niba urimo kwitegura gukora ikizamini cya Prezwari, ukaba ugeze kuri channel bwo bwa mbere ukaba utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo tujye tubana buri munsi, kubera ko aha ni ahanyura amasomo yatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Nyamuneka rero hano kuri Tsinda Provisoire intego yacu ni ugukora rimwe ugatsinda provisoire yawe, gukora rimwe ugatsinda tugatsinda, ni nk'umuco uturanga hano kuri Tsinda Provisoire. Nyamuneka rero impamvu mfashe umwanya nk'uyu tugakosora bino bibazo byaje mu kizamini cya provisoire ni ukubera ko bino bibazo biragenda bikagaruka, ugasanga ibibazo bijya muri 12 dukosoye muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi tariki 9 ukwezi kwa 10 2025 byose bije mu kizamini cyawe uri bukore. Nyamuneka rero niba turi gukosorana, nyemerera ufate ikayi yawe n'ikaramu dukosorere hamwe, uraza kuza kutubwira muri comment umunota wari bugire muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Munyemerere rero twihute cyane ku kibazo cyacu cya mbere. Ikibazo cya mbere cyari cyabajijwe uyu munsi muri kino kizamini cyakozwe cyabazaga kiti: ese ubonye iki cyapa wakora iki? Nyamuneka ubonye iki cyapa wakora iki? A. Guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. B. Guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. C. Guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka. D. Guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Ese wakora iki? Ese uri kubona hano igisubizo kikora ari A, ni uguhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye, cyangwa ni B, ni uguhagarara niyo nta kinyabiziga ubona? Ese ni C, ni uguhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, cyangwa ni D, guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Mu gihe ubonye kino cyapa nk'umuyobozi nta kindi uba ugomba gukora usibye guhagarara gusa niyo nta kinyabiziga ubona. Nyamuneka uba ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Twakomeje n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri uyu munsi cyabazaga kiti: muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? Ese wowe uri kubona muri ibi binyabiziga ari ikihe gihagaze nabi? A. Ibinyabiziga byombi. B. Ikinyabiziga cy'icyatsi. C. Ikinyabiziga cy'umutuku. D. Nta n'imwe. Aha nta kinyabiziga na kimwe. Ese wowe uri kubona hano igisubizo kikwereka? Ese ni A, ni ibinyabiziga byombi, cyangwa ni B, ni ikinyabiziga cy'icyatsi? Ese ni C, ni ikinyabiziga cy'umutuku, cyangwa ni D, nta na kimwe? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Bino binyabiziga byombi byose bihagaze nabi. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu. Nyamuneka bino bibazo bibazwa buri munsi, niyo mpamvu dufata uyu mwanya tugakosorera hamwe, kubera ko nawe iyo ugiye mu kizamini usanga ibibazo bimwe twakosoye muri kino kizamini cyakozwe bije mu kizamini cyawe nawe uri bukore. Ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikurikirana bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? A. Iby'inyuma ni metero 3. B. Iby'imbere ni metero 2.70. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, iby'inyuma ni metero 3, cyangwa ni B, iby'imbere ni metero 2.70? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Iby'imbere ni metero 2.70. Nyamuneka iyo tuvuze metero 2.70 ni kimwe nk'uko twavuga mu metero 2 na santimetero 70. So rero hano igihe kuri A bazakubwira ngo iby'inyuma ni metero 3 na santimetero 50, kuri B bakakubwira ngo iby'imbere ni metero 2.70, icyo gihe igisubizo cy'ukuri azaba ari C. A na B azaba ari ibisubizo by'ukuri, kubera ko iby'inyuma aba ari metero 3 na santimetero 50, naho iby'imbere aba ari metero 2.70. Rero mba mbikubwiye mbere y'igihe kugira ngo nuramuka uhuye n'icyo kibazo uzagisubize neza cyane. Twakomeje n'ikibazo cya kane kiragira kiti: ese uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende, muri ibi byapa bikurikira ni ikihe wakitondera? Uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende, muri ibi byapa bikurikira ni iki wakitondera? Ese wowe uri kubona ari iki cyapa cya A cyangwa ni iki cyapa cya B? Ese uri kubona ari iki cyapa cya C cyangwa ni iki cyapa cya D? Wowe uri kubona hano igisubizo kikuri ari iki? Hano icyapa cya A kiri kutubwira ngo umuyaga w'intambike, kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, kiba kiri kutuburira ko hegereye agace gahuhwamo n'inkubi y'umuyaga w'intambike. Mu gihe kino cyapa cya B cyo kiratubwira ngo birabujijwe gukata ibumoso, gukata ibumoso ntabwo byemewe, cyo kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza, kiri kutubuza gukata ibumoso. Mu gihe kino cyapa cya C kiri kutubwira ngo kugenda mu muhanda w'icyerekezo kimwe. Mu gihe wowe nk'umuyobozi uhuye na kino cyapa imbere yawe, menya ko uri mu muhanda ugenderwamo mu cyerekezo kimwe. Mu gihe kino cyapa cyo cya D cyo kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini ndetse n'umwanya muto, cyo kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza. Ahantu hari kino cyapa kuhahagarara umwanya munini ndetse n'umuto birabujijwe. Rero ugiye kutubwira ese uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende, muri ibi byapa bikurikira ni ikihe wakitondera? Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C. Uba ugomba kwitondera kino cyapa cya C. Iki cyapa kitubwira ngo kugenda mu muhanda w'icyerekezo kimwe, nicyo uba ugomba kwitondera. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu. Nyamuneka rero niba ugeze kuri channel aribwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Amasomo tugenda dushyira buri munsi ukiyabonera kujya, kubera ko ntayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Nyamuneka mbona kongera kwibutsa, menya ko mu gihe ugiye gukora ikizamini cyawe cya provisoire nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu, uba ugomba kugenda witwaje indangamuntu yawe. So rero ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira. Umuyobozi ugendera mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira. Ese amaze kureba ibiki? A. Umuvuduko w'abanyamaguru. B. Ubugari bw'umuhanda. C. Umubare w'abanyamaguru. D. Nta gisubizo kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo kikwereka? Ese ni A, ni umuvuduko w'abanyamaguru, cyangwa ni B, ni ubugari bw'umuhanda? Ese ni C, umubare w'abanyamaguru, cyangwa ni D, nta gisubizo kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nyamuneka hano niba utari wahisemo D, kino kibazo kikagaruka, nizeye ko uraza guhitamo D. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu uyu munsi cyabazaga kiti ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ese bigomba kugira ayahe matara? A. Amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. B. Utugararumuri tubiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, cyangwa ni B, utugarurarumuri tubiri? Ese ni C? A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, aho ari kutubwira ngo ni amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, naho B yo ikatubwira ngo utugarurumuri tubiri. Rero A na B byose ni ibisubizo by'ukuri. Hano tugomba guhitamo inyuguti imwe ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti ese nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Ese ni mu yihe ntera? A. Metero 100. B. Metero 50. C. Metero 40. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni metero 100, cyangwa ni B, ni metero 50, ese ni C, ni metero 40, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni C, ni metero 40. Amatara yo kubisikana nijoro igihe ijuru rikeye aba agomba kumurika nibura mu ntera ya metero 40. Twakomeje n'ikibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura iki? A, tanga inzira, B, icyago, C, icyerekezo kimwe, D, ntihanyurwa. Ese wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? Ese ni A, tanga inzira, cyangwa ni B, icyago, ese ni C, icyerekezo kimwe, cyangwa ni D, ntihanyurwa? Hano igisubizo cy'ukuri ni A, iki cyapa kiratubwira ngo tanga inzira. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda uyu munsi. Ikibazo cya cyenda cyabazaga kiti: uretse bibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bwikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Uretse bibonewe uruhushya, ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bwikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga? A, ibinyabiziga bya polisi, B, ibinyabiziga bihinga, C, imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, D, ibisubizo byose ni ukuri. Ese wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni ibinyabiziga bya polisi, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bihinga, ese ni C, ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda. Nyamuneka, imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda nizo ziba zemerewe kuba zatwara ibintu birengeje toni zakagombye kuba zitwara, ntagire icyo bitwara. So zino mashini ziba zishobora kuba zatwara wenda nka toni 16, kandi ikarita iyiranga ikaba yerekana ko ishobora gutwara toni 12 gusa, ariko ikaba yatwara toni zigera kuri 16, rero yo irabyemerewe. So ikibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti: birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ese ni hehe? A, mu duhanda tw'abanyamagare, B, mu duhanda twagenewe ibirometero, C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni mu duhanda tw'abanyamagare, cyangwa ni B, mu duhanda twagenewe ibirometero, ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho ari kutubwira ngo ni mu duhanda tw'abanyamagare, naho B ikatubwira ngo ni mu duhanda twagenewe velomoteri. Nyamuneka rero guhagarara umwanya munini aho hantu birabujijwe. Twakomeje n'ikibazo cya 11. Mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ese mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Ugendeye kuri ino shusho, kuri A bari kutubwira ngo mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa, naho B gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa, naho C mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa, naho D mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Ese wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa, cyangwa ni B gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa, C mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa, naho D mu ruhande rw'ibumoso rw'inzira nyabagendwa. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Hano ikinyabiziga naho kigomba kuba kiri. Twakomeje n'ikibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti: Iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo. Ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma biyifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo. Ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga? A. Imashini zihinga. B. Ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni imashini zihinga, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi? Ese ni C, A na B ni igisubizo cy'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ni imashini zihinga. Nyamuneka niba utari wahisemo A, kino kibazo kikagaruka, uze kuza guhitamo A. Ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? A. Kugenda mu muhanda ubisikanirwamo. B. Kugenda mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri? Ese ni A, ni ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo, cyangwa ni B, ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe? C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero kino cyapa kiratubwira ngo ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Nyamuneka iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Rero nk'umuyobozi we na kino cyapa imbere yawe, menya ko kiri kukubwira ko ugeze mu muhanda ugenderwamo ubisikanirwamo. Mu gihe mu muhanda wabanjemo wagenderwagamo mu cyerekezo kimwe gusa, none ugiye kwinjira mu muhanda ugenda ubisikanirwamo, hagomba kuba kino cyapa kikuburira wowe nk'umuyobozi. So twakomeje n'ikibazo cya 14. Uyu munsi cyabazaga kiti: umuyobozi w'ikinyabiziga yakwitondera iki mbere y'uko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? Ese umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki yakwitondera mbere y'uko yinjira mu nzira banyuramo bazengurutse? Iyo tuvuze mu nzira banyuramo bazengurutse, ni hariya muri rond-point, mu ndimi z'amahanga ni hariya twita ngo ni muri rond-point. So kuri A bari kutubwira ngo ibinyabiziga bimuturutse inyuma umuvuduko bifite uburyo bumwegereye. Naho B, ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Naho C, ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite. Naho D, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Naho D yo iratubwira ngo ni ibinyabiziga bimuturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo. Ese wowe uri kubona ni igisubizo kuri ari iki? Ese ni A, ni ibinyabiziga bimuturuka inyuma n'umuvuduko bifite n'uburyo bimwegereye, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo? Ese ni C, ni ibinyabiziga biturutse iburyo n'umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo, cyangwa ni D, ni ibinyabiziga bimuturutse imbere, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo? Hano rero igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ni ibinyabiziga biturutse ibumoso bwe, umuvuduko bifite n'intera iri hagati ye nabyo, nibyo aba agomba kwitondera. So twakomeje n'ikibazo cya 15. Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Ese mbere y'uko nyura ku muyobozi w'ikinyamitende ibiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso? A. Yego buri gihe. B. Yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C. Yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D. Oya nta na rimwe kunyura ku kinyabiziga. by'imitende ibiri. Wowe uri kubona hano igisubizo gikwiriye, ese ni A, yego buri gihe, cyangwa ni B, yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye, ese ni C, yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri, cyangwa ni D, oya nta na rimwe kunyura ku kinyabiziga by'imitende ibiri. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni A, ni yego buri gihe. Twakomeje n'ikibazo cya 16. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? A, ko hari icyago, B, icyago kidasobanuye ukundi, C, imiterere y'icyago gitunguranye, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona hano igisubizo cy'ukuri, ese ni A, ko hari icyago, cyangwa ni B, icyago kidasobanuye ukundi, ese ni C, imiterere y'icyago gitunguranye, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri rero ni A, ni ukumenyesha ko hari icyago. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: ese iki cyapa gisobanura ibi bikurikira? Iki cyapa gisobanura ibi bikurikira, ese ni ibihe? A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse aho ujya, C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona iki cyapa gisobanura iki? Ese ni A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, cyangwa ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse aho ujya, ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Iki cyapa kiratubwira ngo ni ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya. Nyamuneka ibinyabiziga biri guturuka imbere yawe mu maso yawe nibyo biba bigomba gutambuka mbere yawe. So rero kiri mu ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, ibirango ni umukara n'umutuku. Rero iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Twakomeje n'ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazaga kiti: ese ni ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura? Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. A, ibinyabiziga birenze kimwe, B, ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri, C, ibinyabiziga birenze bibiri, D, B na C nibyo. Wowe uri kubona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ibinyabiziga birenze kimwe, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri, C, ibinyabiziga birenze bibiri, D, B na C nibyo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni ibinyabiziga birenze bibiri. Nyamuneka bino bibazo bigaruka buri munsi. Wowe rero ugeze kwica nubwo bwa mbere utarakanda subscribe, nyamuneka kanda subscribe, like, comment, share, kugira ngo tujye tubana buri munsi, ujye ubona amasomo tugenda dushyira buri munsi, kubera ko nayo agufasha kuba wajya mu kizamini ugakora imwe ugahita utsindira ku manota ari hejuru cyane. So ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya. Amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya. Ese ni mu yihe ntera? A, metero 100, B, metero 200, C, metero 150, D, metero 250. Ese wowe uri kubona ari mu yihe ntera? Ese ni A, ni metero 100, cyangwa ni B, ni metero 200, ese ni C, ni metero 150, cyangwa ni D, metero 250. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni C, ni metero 150. Ikibazo uyu munsi cyabajijwe ari icya 20 muri kino kizamini cyakozwe cyabazaga kiti: ese mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? Wowe uri kubona mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? A, yego niba ukata ibumoso, B, oya niba ukata iburyo, C, yego bitewe n'aho ungana, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, yego niba ukata ibumoso, cyangwa ni B, oya niba ukata iburyo, ese ni C, yego bitewe n'aho ungana, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni yego bitewe n'aho ungana. Nyamuneka hano uba ufite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano ariko bitewe n'aho ugana. So rero twageze kuri cya kibazo cya nyuma mbabaza ku muntu tuba twabanye muri video, umuntu uba wakurikiye agasanga, kandi kino kibazo tuba twahuye nacyo hejuru mba nagisobanuye mu buryo bwumvikana, mba ngira ngo noneho ndebe niba twagendanye gatanu kandi. Kino kibazo mba nabajije, mba narebye ikibazo kiri kubazwaho cyane muri iyi minsi, nkavuga ati reka nyibasangize. So rero wowe twabanye muri video, ugiye gusubiza kino kibazo muri comment, ugiye kutubwira hano igisubizo cy'ukuri. Ese iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura iki? Wowe nk'umuyobozi uhuye na kino cyapa imbere yawe, cyaba kivuze iki? A, ni hasohokerwa ibumoso mu nzira banyuramo bazengurutse. B, umuhanda udakomeza ibumoso. C, nta nkengero y'umuhanda yegutse iri ibumoso. D, birabujijwe gukata ibumoso. Ese uri kubona hano igisubizo kikwereka iki? Ese ni A, ni hasohokerwa ibumoso mu nzira banyuramo bazengurutse, cyangwa ni B, umuhanda udakomeza ibumoso? Ese ni C, nta nkengero y'umuhanda yegutse iri ibumoso, cyangwa ni D, birabujijwe gukata ibumoso? Rero wowe twabanye muri video, ugiye kutubwira muri comment: ese iki cyapa gisobanura iki? Andika muri comment utubwire. So rero mbona kongera kwifuriza abantu mwese muri kwitegura gukora ikizamini cya provisoire, tubifurije amahirwe masa kandi Imana izabibafashemo. Turabakunda cyane. Rero wowe twabanye muri video, ugejeje video ku musozo, wowe dukandira like umunsi ku munsi, wowe wandika comment, wowe sharinga video zacu, wowe wamaze gukora subscribe kuri channel Tsinda Provisoire, wowe ugiye gutangira kujya udukurikirana buri munsi, mwese tubabasabiye umugisha kandi Imana ikomeze ibagirire neza cyane. So rero tubifurije ibyiza biva ku Mana ndetse n'amafaranga. Turabakunda cyane rero. Ciao ciao.